biguteye ariko mu rusengero utasinze ugahaguruka mu iteraniro ry'abantu magana bose reba hanze ijisho utasinze ni icyitonderwa noneho ndangije ndahaguruka nifata cyasanikiramo akanyabugabo ariko umugore we niwe wabanje arantinyura atera haleluya noneho nanjye ndayitera nuko ndasoza nitwa kanaka araturutse hanaha nishimiye gufatanya namwe ndicara icyo nzigo kirakure nabize icyokere nk'akadoho kose ubwo birangiye rero turataha uwo mugoroba gurupe iragaruka nuvuga ngo bari bafite inshingano zo kuza kwa gatatu no kwa gatandatu ariko noneho dufite undi muntu wadushinzwe ngira ngo ndibaze amaze nk'ameza reka tubasuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira reka tubashimire ku nama n'ibitekerezo mugenda muduhereza umunsi ku munsi mukatwereka ko ibiganiro tugenda dukora mu bikurikira kandi tuba dukeneye ibitekerezo kugira ngo tumenye icyo tukwiye kongera ku nkuru tugenda dukora ese ni iki twagabanyaho niyo mpamvu tuba dukeneye ibitekerezo ku nkuru tugenda tubazana n'ibiganiro nge nitwa Ismail Kayishema kuri kamera dufite Togene n'ugenda tugezaho ishusho muri mu mugenda mubona ariko nanone kuri screen zanyu muri muhabona umugabo tugiye kugana nanone akaduhereza ubuhamya nkunda kubivuga uyu munsi ari ubuzima uri munyuramo ukabona bukomeye utanabuvamo ariko turagenda tukakuzanira umuntu wanyuze neza neza nka ahantu hameze nka uri kunyura uyu munsi ukabona bidashoboka akaguhamiriza imbaraga akakubwira umwifato yagize muri ibyo bihe ukumva ko ibintu bishoboka kandi ibi byose tugenda tubyungukiramo byinshi uburyo tugenda dusangizanya ubuhamya cyangwa se amateka y'ubuzima reka muhe umwanya kugira ngo atangire twibwire hanyuma tunakomeze n'ubuhamya tuguhaye ikaze murakoze kumpa ijambo nitwa Vuguziga Jean Bosco yego ni nangahe mu karere ka Kayonza umurenge wa Kabarondo akagari ka Cyabajwa umudugudu ni Rwago abasengera kuri paruwasi irerwa ya EPR ubwo rero bahamye bwanje dore ukuntu buteye ariko se ndahera kare bwinshi okay kora ko umwanya mufite ari mutoya ndahera hejuru nyine ngiye njya kwinjira mu gakiza yewe wundi nari umugabo mfite umugore n'abana babiri ariko ndi umuntu usanzwe nyine wibera mu kabari n'ibindi byaha byose bijyana nabyo ubwo rero nari mfite umwana umwe w'umuhungu nza kubyara n'umwana wa kabiri umwana wa mbere w'umuhungu nta kibazo twigeze duhura nacyo kijyanye no konka ubwo ndashaka nyine kugira ngo ubuhamya mbaha buraza kujyana n'ubuzima bwanjye bwite bujyanye n'imibereho yo mu rugo noneho nze ko gusoreza ku bijyanye n'iby'abaturanyi banjye ariko binyerekeyeho nyine aho akantu wakumvishe nakumvise twagiye ubwo rero tuza kubyara umwana w'umuhungu wa kabiri uwa mbere yari afite imyaka itandatu none umuhungu wajya wa kabiri tumubyaye tubura amashereka ndi umuntu ubera mu kabari wisangiye iyo ngiyo wenda ntabwo twari dukennye cyane ariko none ntabwo twari dukize biba aho ngaho ubwo buzima turabwakira tumugurira amata noneho tuza guhura n'ikibazo umwana wacu mukuru w'umuhungu nawe aza kurwara indwara y'amayobera tukavuza ariko indwara tukwirwa iyo ariyo kurwara n'indwara ki urabona n'aha ngaha ni muri Rwago ariko iby'insengero ntabwo nari mbizi kuko ntabwo ibyo byandebaga ngiye ibyandebaga ibyo ntabwo byandebaga nkubwiye ko ntari impaze ntabwo wabyemera kandi kuva aha kugera iwanjye nta na metero magana atanu zirimo ibyo ntabwo byandebaga wavuka rutarasenga usibye kera najyaga mbijyamo ariko ntibyari byo guherekeza abandi niko navuga ariko kuba nyine wagiye ukumva ko abantu basenga wenda bakavugana n'imana waba ufite uburwayi undi mana ikaba hari icyo yabikubwiraho ni ubwa mbere ntabwo nari mbizi ibyo ngibyo wumvaga ari iby'abatamutwe nta nibyo nari nzi ahubwo ntabwo ibyo nari mbizi
ariko rero ibyo nabikubwiye urya hari nabantu n'ubwo batazi ibyo ari byo ariko abagukurikira akakanya bamenye ko ibyo bintu bihari okay none n'ubwo rero umugore wanjye urya abagore n'abantu bagira imbabazi kurusha abagabo hari umu mama hano bibuteye ariko mu rusengero utasinze ugahaguruka mu iteraniro ry'abantu magana bose reba hanze ijisho utasinze ni icyitonderwa noneho ndangije ndahaguruka nifata cyasanikiramo akanyabugabo ariko umugore we niwe wabanje arantinyura atera haleluya noneho nanjye ndayitera nuko ndasoza nitwa kanaka araturutse hanaha nishimiye gufatanya namwe ndicara icyo nzigo kirakure nabize icyokere nk'akadoho kose ubwo birangiye rero turataha uwo mugoroba gurupe iragaruka nuvuga ngo bari bafite inshingano zo kuza kwa gatatu no kwa gataratu ariko noneho dufite undi muntu wadushinzwe ngira ngo ndibaze amaze nk'ameza ubwo rero muri iyo minsi si inyuma gato bakihagera baravuze ngo n'aya masherika yabuze ntago yabuze ati n'abadayimoni none ubwo kwa kundi barimo gusenga nifashe gutya nkazajya mbareberamo ibuka hari umuntu wasenze gutya ndimo kumureberamo asenze gutya none nkanari ndimo kureba no ku mugore amufashe ku mabere gutya ngiye kubona ko umurama amasherika agize gutya aramenetse kandi ubundi reka da nta n'igitonyanga ariko mwana uzi ko ba bantu bashobora kuba bafite gahunda koko nageze gutya ndabyihorera noneho rero ubwo bambwiye ikibazo cyose guhera ku mwana nabyaye ku bijyanye n'imitungo uburyo umuntu agenda ahomba ibintu by'amanzaganya bijyanye inyatsi ibintu byose bambwira karandi kibitere impamvu icyo abadayimoni bashaka ko dukora ubundi ngo bashaka ko twe tugomba kuba bapfumu tukaragura ngo ba sogokuruza baribo sogokuru yari umupfumu sogokuruza ntabwo ari sogokuru ni ukuvuga ngo ise wa sogokuru yari umupfumu na nyogokuru ari byo abandi bapapira bafite imiti yabo kuko abantu n'umwami yabaga yajya kuraguzaho urumva babaga bari abantu barenze bari barenze ubwo rero birangiye nsibiye inyuma gato n'umupfumu twajyaga tujyaho niko yatubwiraga atari kubona mwakeruye mukabikora atuma murishimira kuba muri iyi nzara mwabikoze n'ubundi ko muzagira ariko imana buriya imana ni hatari imana ihabwa icyubahiro noneho birangiye bambwira ibijyanye n'uburwayi bwanjye ibijyanye n'uburwayi bw'abana ibijyanye n'amatungo uburyo apfa by'amanzaganya ibijyanye n'imyaka sibyo ibyo bintu nibyo koko ngo mpita mpabwa amasengesho ndabyibuka neza iminsi itatu ibaze kuba umuntu utakiyiriza no kuva mu gitondo cya saa sita kubera ngo akore amasengesho y'iminsi itatu cyari ikibazo gikomeye ariko nanjye kubera ko bya bindi by'inyuma nari narabihaze numvaga abo bantu narababonye mbabona nari mbaboneye igihe niyo mpamvu bitanagoranye ndangije amasengesho ndayakora y'iminsi itatu koko maze kuyakora ndabyibuka neza barambwiye ngo ninyasoza nzabona ikimenyetso ndabyibuka ndyamye nijoro ubwo haje umugabo yambaye imyenda yera araza nkora arambwira ngo uburwayi wari ufite ndabukijije amina ubwo ni uko ndavuga ni kuziko y'amana ifite gahunda koko ariko ubwo umwana ntarabona amashereka baracyasenga bakabana amashereka azaboneka turagumye turasenze ndabyibuka hari mu kwezi kwa munani mu kwezi kwa cyenda
niba turi ku itere kenya ni kuri eshanu bibiri na cumi na gatandatu nibwo umwana yose tugiye ku aronka noneho bamuhaye amata yanywaga ari amata y'abana sinjya menya ukuntu bayita ari amata ayo mata twayaguraga ibihumbi icyenda garama magana abiri na mirongo itanu arangije umwana bayamuha akayaga akuye umwana naho bari baramubwiye nubwo nta mashereka arimo ajya ahora ku ibere naho umwana yarafatije ntitwabimenye yararyoshye none hashize nk'iminsi ibiri umugore ari kuzajya ageze gutya agiye kubona amashereka arameneza nibwo nahise mvuga ntimuzi ko abantu bari seriye abantu bari seriye kuko ibintu babije gutyo ngo tuba twinjiyemo neza wa mwana wanjye mukuru nawe wari urwaye gutyo baramusengera kuko twajyaga tugera tugatanga amafaranga akize nawe nta n'amafaranga dutanze akenshi hajya hakunda kubaho intambara yo kuva mu kabari no gutandukana na bya bindi bijyana nako wowe ntayo warwaye nayo ndaza kuhagera ni icyitonderwa ubwo genda cyari mu kigera ari nkiri muri juguri iwanjye mu rugo ntarimuka ngo ujye kuba duturanye cyangwa no kuba twabanaga noneho ubwo umwana icyo gihe nari ndaza kuhagera nako noneho ubwo aba umwana nawe mbona arakize kuko ibibazo byabaye mu mezi abiri ubwo nanjye ntangiye kujya mu rusengero rero kose ntangiye gutinyuka baba we nkabona naracitswe ubundi nari umunyabwoba ntangira kujya ahagaragara nanjye ntangira kwihagararaho pe nkajya nanabyina kandi ubona ntabaga nabyina ntasinze noneho birangiye umva n'umugore twabanaga twari twarateye igikumwe ariko tutarasezeranye byemewe n'amategeko mu rusengero tuza gusezerana byemewe n'amategeko mu rusengero ubwo rero nibwo bose biri inyuma gato bakihagera ukaba wabona ati inyatsi hari umuhungu twakoranaga ubucuruzi twacuruzaga inka ariko kubera ko ubwo nari mpugiye muri gahunda zo gusenga no kutaboneka neza nsa nk'aho mbimuhariyeho gato yewe nari ifite ibintu bimpugije cyane kwiyiriza ubusa gusenga ibintu utamenyereye ndara amajoro umuntu twabanaga mu bijyanye n'ubucuruzi abarandiye kaba karabaye yanyatse kuko ibiraje ubwo barampejeje ariko ubwo nabwo bakize n'ikintu bahise bambwira bati n'ibyo ufite byose muramucyo urabeho ariko nyine kwa kumva nabi nyine ko umuntu atazi n'ibyo ari byose ntigeze mbyumva numvaga ari amakabya yabo ibintu biba biragiye neza nsigariye aho burundu ubwo rero ndabyibuka neza tugeze kuri iki gihe cy'ubukwe nziko twakoresheje ubukwe nta n'inote y'igihumbi ngira ndabyibuka neza dukoresha ubukwe nta n'inote y'igihumbi nagiraga ariko abantu twabonaga b'abanyamasengesho bakambwira ati buzaba kandi buzaba nubwo wari umeze ibaze rero kuba wari wamenyereye gutunga amafaranga ubayeho ufite ubushobozi noneho ukaza kuba nta kintu ufite noneho ukinjira no mu bukwe ubizi neza ko nta kintu ufite cyari ikibazo gikomeye cyane ariko imana irambwira tuzagushyigikira kandi tuzakugirira neza ndabyibuka amafaranga twakoresheje ubukwe menshi yavuye iwabo w'umugore w'iwanjye ibazera niho yavuye ariko ubwo noneho ubwo nagiye ngiye kugera rero kuri ba bantu twabanaga ndabyibuka neza n'abatumiye ku munsi w'ubukwe kandi ubundi narabatumiye ntibanaza ku manywa baza nijoro bwa bucucu kuko urabukomeje batewe wabaye imbwa kabaye ubwo rero ryahani n'ubuhamya bwanjye ndashaka kugira ngo mbwire abantu ko iyo bagiye gukizwa ntabwo bagiye gukena ariko abantu benshi niko babizi kuri nabyibuka icyo gihe nakoresheje ubukwe nta kintu nari mfite pe ariko abavandimwe abaturanyi bene oya abo twabanaga mbere icyo gihe nibwo banyeretse uwundi we bati nta muntu ukora ugira igitekerezo kizima ugikora mu kabari ati reba utangiye gukoresha ubukwe budasobanutse butagira ikintu bw'ubukene nyine bubereye aho ngaho bati ubu ntikabaye bati kandi wabaye imbwa byarangiye ndabyibuka hari n'umuntu naherekeje muri iryo joro
umunyamasengesho waje nyine bandi baratashye barahaguma nagiye mpunga abo bantu bari bicari nk'aba ari nk'abagabo nk'abane batanu kariho ko bifashije bafite gahunda nyine ubona ko bafite ikofi nyine yubakitse bati mwana wari ufite ibitekerezo wikorera ukabona amafaranga none wagiye kuriragirira mu kirokore bati rabyarangiye watindahaye ubwo ndimo nagenda nteruka nyine mvuga iby'ingenzi ariko nyuma yaho ubwo naragumye ndasenga ndagerageza no gukora tugasenga ariko tukanakora ariko ubu ndashima Imana ko ntabaye imbwa koko kandi ndashima Imana ko ibyo ntari icyo gihe ibyo nari mfite icyo gihe kuko Imana yajyaga imbwira abantu twaranaga ubutayu ngo nzakugirira neza ko ari byo wari ufite nzabikuba inshuro cumi zinarenga ariko ndahamya neza ngira ngo ibikorwa birivugira ko byaje kugenda koko bishobora kuba zinarenga bishatse kuvuga iki ndashaka kuvuga ko icyo Imana ivuze iragisohoza yesu ashimwe kandi ikaba itaratumye mbimbwa nk'uko abavandimwe n'abaturanyi bambwira ngo nisubire inyuma n'abo twabanaga mu kabari ubu nkaba mfite ubushobozi no kuba imbwa bitakiriho abana banjye ari bazima nanjye ndi muzima umugore wanjye ari muzima hari abantu bari kudukurikira hariya bakibereye mu kabari batekereza nk'uko nabatekerezaga n'uyu munsi bashobora kujya mu rusengero gutera aleluya bikabananira nk'uko nawe byakunaniye niki wababwira dusoza icyo nababwira dusoza ahanini buriya no gukora ahanini tugasubira inyuma ntitugire n'aho tugera mu bijyanye n'ikofi nyine burya abantu ntabwo tugira amahirwe kimwe hariho abantu uhari ibyukire nyine wenda iwanyu niba mwana naraguzaga mukaba mwana bikomeje nyine ikofi yanjye ikagenda yuba ikagumye ikubaka kikanyine igakomeye ariko niba wageze hagati ukabikwepa mugashaka kubikwepa kandi ntimujye no mugakiza ni wa handuza ni wa mwakuru uzagukurikirana ariko icyiza cyo gusenga usenga biguha umurongo ugenderamo ndetse ukamenya n'ahazaza hawe aho kantu wakumvishe urugero niba njyewe ngiye gucuruza si urugero rwiza njya gucuruza mbizi neza ko ibyo bintu bifitiye ubushobozi koko cyane iba Imana imbwiye ati wowe hagarara ntabwo gucuruza ntabwo igihe cyari cyagera cyangwa se si n'ibyawe ibyawe ni ibi ubwo ni ukuvuga ngo njyewe mba mfite umujyanama wanjye ni nayo mpamvu byanyoroheye kuva hahandi narindi na bya bindi nabuze kuko nkabasha kubikubirwa nuko nahise mbona umujyanama noneho unyereka icyo gukora mbere y'uko njya kugikora kuruta kwa kuba wibereye mu kabari wowe ukajya ukora ibyo utekereje gusa niba ubonye abandi bagiye gucuruza nanjye ati ndagiye niba ubonye abandi bagiye guhinga ibijumba ati nanjye nagiye niba ubonye abandi bagiye kwaka akazi aha n'aha n'aha ati nanjye nagiye kuko wowe ushobora kuba urimo gukurikira impano z'abandi ariko iyawe utayizi ariko icyiza cyo gusenga umenya impano yawe nicyo wakagombye gukora kugira ngo utere imbere cyangwa se n'icyo Imana ikwifuza tuguha umwanya usengera abantu wamakanya nta kibazo reka tuguha umwanya kugira ngo usengere abandi bagabo byananiye gufata umwanzuro ndetse n'abandi bantu bakiye kurwana n'imbaraga za karande ariko umaze kubabwira ko imbaraga z'Imana zihari turagushimye Uwiteka Imana yacu uri Imana igira neza ugira neza bugacya bukira databuja tugushimiye uyu mwanya uduhaye wo kuvuga izina ryawe databuja narakubonye ngirira neza unkura iyo kure unkura mu bukene unkura mu bushwambagara ibyo ndabigushimiye kuri uyu mwanya databuja nkweretse bene wacu bari hirya no hino batazi bwira bakabona burije bwacya bakabona burakeye databuja batazi ejo habo hazaza uko hateye databuja ngo basange ubagirire neza ni wo kubarura ni wo kubatarura databuja uhamagara uko ushaka nabo wabishatse wabahamagara kuri Imana ifite ubutware n'ubushobozi bagirire neza ubasange bagirire neza kandi databuja nkweretse n'aba bashyitsi badusuye tubasabiye umugisha w'amajya n'amazi databuja n'ibyo batekereza gukora ujye ubaha umugisha kuri Imana yacu bwite ngaho bana natwe muri byose mu izina rya Yesu amen turagushimiye cyane kandi Imana ikomeze kuguhereza imbaraga turabashimiye namwe harya mwambwiye Vision TV Imana ibaha umugisha kandi ijye ibongerera no mu ngo zanyu naho mutaha no mu bavandimwe no mu gihugu muri rusange
Amen.